umuntu bita fata ku mavuta yarezwe na DBN nibyo tugitangira nabonye umuntu bita Uncle Austin yarahari yego kuba Uncle Austin ari hano bivuze iki birahura gute n'amakuru yavuzwe ko abantu bakundana nibyo wenda wabibonye mu yeshusho sinzi nago amakuru yo ko wenda bakundana nago nabihamya n'izijana kwisha ariko niyo we waba bakundana nabyo nacyo bitwaye ariko kuba yaje kumva uko Mweto Divine abona cyangwa se ibyahari kwa kanukanya n'ubwo wenda bisanzwe bibizwe ni ibintu byiza ko kugira ngo niba wenda bafitanye isano runaka ushaka ko badakunda ni kandi n'inshuti rero kuza kumva imyanzuro y'urukiko cyangwa se uko aburana nyeka ko buriya binamutera n'imbaraga kubona ko hari inshuti ze za hafi zaje kugira ngo zinyire zimugaragire cyangwa se zimwereke ko nta gikuba cyacitse kandi kuko nta gikuba cyacitse ese za inshuti ze tuzi baba misi bandi ko tugize tubabona no kubereke biragoye buriya hari abantu buriya babana buriya nk'igare n'uza nk'igare n'umunyonzi waryo hano ushobora gusanga abakobwa niba bari inshuti bakiri muri za bootcamp cyangwa se bakiri muri amarushanwa y'ubwiza ugasanga kuba uyu munsi baza kugaragara hano ahavuga ati ko turi abastari batubona hano hantu koko biragenda bite bikaba ngombwa ko ushobora kuba batamwiritse yuko bamwanga ahubwo bakanga kwaza kugira ngo bo kwiteza abantu hakwagiye ubona ko abaminsi benshi nabo turetse wenda Divine ndo wafatiwe mu cyaha cyangwa se wenda waguye mu cyaha hari benshi duhurira nabo mu tubari barahari barisobanukiwe Akosti ni sebe ko yagumye mu modoka burano kubera iki uza wenda gukikira umuntu nibwo bari inshuti yawe ukaguma mu modoka ubwo wamushyigikiye nageze hano ku isaha ya saa mbiri zirenzeho iminota ubwo fata ku mavuta cyangwa se Sengabo Jean Bosco yaramaze kugezwa hano ku rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro uwitwa Nkosiri nawe naje kumubona hano bamwita Ruwano Toshi yaje kugera hano nawe yari mu modoka ye nziza rwose yayundaye nawe ahitagana ku marembo cyangwa asagana mu cyumba kiburanisha nyuma nawe yaje kumva urubanza uko rumeze nyuma nongera kubona asotse yicaye mu modoka ariko urumva ko aracyategeje kugira ngo nyine arebe nyine biragenda bite ikiza nuko mu minsi Mweto yaburanye ndetse mu kuburana kwe agira ibyaha yemera agira n'ibyahakana ariko urukiko rwamusabiye kuzafunga igihe kingana n'umwaka n'amezi umunani ndetse acibwa n'izahabu y'amafaranga angana n'ibihumbi 220 y'u Rwanda tujye mu kuburana wenda tukira ariko nabonye ari kuburanirwa ngo n'abametri afite amafaranga cyane hari imodoka ari paritse hariya imodoka y'amafaranga menshi yagiye tubigarukeho yunganiwe n'abavuga cyangwa se abamwunganiye mu mategeko batatu ndetse mu byaha yashingwaga kanukanya yari mu byaha bitatu ariko yaje guhakanamo icyaha kimwe nicyo kuba yarirutse acika inzego z'umutekano aho yaje kwisobanura cyangwa se yaje kuvuga yuko atacitse inzego ahubwo agikorera impanuka cyangwa se agikorera accident yaje guhita ajya ku Rwanda bitewe n'uko ngo abantu benshi baje bamusagaye agira ngo bashaka kuba banamugirira nabi ngo niko kwitaza imodoka y'ahantu yari iri ajya ku Rwanda ngo ariko yabibereshaga amaso ibyo bintu byose byabaye wenda tujye mu byaha ari gushinjwa kugira ngo n'abantu atarabyumva basobanukiwe harimo kuba adatwara ikinyabiziga na byangombwa afite cyangwa se atafite perime nabyo yaje kubyemera avuga yuko yari yarakoreye provisoire yabyemeye ibyaha byo kuba yari yanyweye provisoire yari ayifite cyangwa ngo yakayibone provisoire arayifite yego aho ushobora gusanga yaranarangiye ariko yemeye ko ayifite ariko sinzi igihe wenda niba yarabaye expire cyangwa se niba yararangiye ariko avuga yuko amategeko y'umuhanda we yari yaranayize neza wenda ikibugo yo wenda ari kuba wenda gutwara cyangwa se kuba adafite uburambe mu gutwara ikinyabiziga yaje kwemera ko ari ikosa ibijyanye no kuba wenda yaranyweye akantu ubwo abyarabyemera yaravuye ku kabari gaherereye ku Kimironko kitwa ngo ikira
kitwa ni plato atelier de Viego atelier de V ku Kimironko ndese ubwo ibyo bintu byose yabikoze hari ku isaha ya saa sita z'ijoro yego yego akaba ari ibintu byari bimubaye ku nshuro ya kabiri cyane ko hari n'inshuro yageze gukora accident mu masaha y'isakino z'ijoro naravuga se misi yaravuye he yego wenda mu byukuri ni ibintu byamubayeho wenda aje no kuma kamera imbuga nkoranyambaga za navuga ko zahiye cyangwa se abantu benshi bagiye bandika izo nkuru bamwe bazikoraho ibiganiro nk'uko natwe turi gukoraho ibiganiro kuri uwa mwana w'umukobwa kira kintu kimuhaye inshuro ya kabiri wenda ukuntu yagaragaye mu rukiko yarameze gute ubundi ubonaga ko nta kibazo wenda video nyaka ko abantu bagiye bazibona ari kuza yambaye agakwetoka kare kare gapanaro gakote yarameze neza yego wenda wabonaga nta kantu k'igihunga cyangwa se ndakumva ko yasebye byarimeze gute cyane ko na kamera ari kumufata uko yagaragaye cyangwa se uko umuntu arebesheje amaso mu mboni zanjye nabonaga ko nta kibazo afite cyane cyane ko wenda abazi iby'amategeko bagerageje kumwegerana mu mara n'imunyenge amubwira yuko ibyakurikiranwa kano kanya bitagoye cyane eh kandi koko nyine uramutse ugiye wenda gusesengura cyangwa se ugiye kureba amategeko kandi ibyaha yakoze ubona ko bitagoye cyane kandi n'urubanza rwagenze neza kandi rwaciwe neza kuba uyu munsi yahawe igihano cyangwa se yasabiwe gufunga umwaka umwe n'amezi umunani no gucibwa izaba y'amafaranga y'u Rwanda 2020 yego ni ibintu bigaragara neza ahubwo ikintu cyaje kunungura cyangwa se cyaje gusa nkaho gitunguranye n'uburyo yaburanye cyangwa se avuga ati kuba naragonze ipoto n'umukindo ibyo yagonze kuri rya joro rya tariki 18 ati kuba naragonze ipoto n'umukindo yego ni bivuga yuko ari njye njyenyine utagira ibyangwa cyangwa se ari njye njyenyine wabikora ati n'ufite perimi nawe yabigonga ati rero ari accident mu zindi yego none se wenda mu kiganiro cyatambutse na nubwo bari ku ma Twitter space ibintu biraho ubwo nubitaga adifadanye akamaje kumenyerwa muri no mihanda yavuze ko hari abantu bari kumwe cyangwa se kafite n'abantu bamwoshye cyangwa se afite ikigara agenderamo wenda mu makuru hari urumva ibyo nago byavuzwe mu rukiko ariko najyamo wenda tubivugeho kugira ngo tunabivuge tujye kuri fata ku mavuta yego ibivuga ko ibivuga yuko hari ikigara agenderamo ngeka ko mu bakobwa bose b'ikigari cyangwa se umukobwa nka Mweto ntago yaburi ikigari cy'abantu bagenderana cyangwa se nago yaburi inshuti ze zisohokana kuko nago nakumva uburyo umukobwa ashaka kuba yanda yajya mu kabari wenda yisohokanye akagira ayo masaha yose ari wenyine ntabwo bishoboka byanga byakunda abafite abantu babahanyaga no cyangwa se bavuganye yuko wenda baraza gusohokana cyane cyane ko ahubwo umuntu ashobora kwibaza ngo muri bya bihembo bajyaga batanga kera muri Miss Rwanda ugasanga umuntu yemerewe kuba hari ahantu agomba kujya asohokera muri weekend cyangwa se ari amafaranga afite abagomba kurya cyangwa se gukoresha mu buryo bumwe cyangwa ubundi nkibaza abakobwa kubemera kugira ngo bajye basohoka banabashyire n'akabari bazayasohokeramo birabyo si ukubararura buriya bafite akabari kabo oya bo mu babaga bahawe amakontra cyangwa se mu masezerano ni ya kampani yateguraga rya rushanwa niba bavuga ngo umukobwa akeneye ubwiza bwo ku mutwe wenda mu musatsi babaga bafite salo igomba kubitaho niba bavuze ngo akenera amayinite yo guhamagara ubwo sosiyete ibishinzwe nayo yageraga gute yamuherezaga mu mitego aho asebera si byari byararangiye mwaka ari wararenze yari byararangiye ahubwo ikintu cyongera hari ibintu bizaho bisa nkaho nyine biri biya bire extra urumva bongera ukibaza bino bintu koko byari bikenewe yego kwako ntago wambwira ngo wenda imodoka kwimuheza ni kimwe ariko nabone kumuhereza imodoka utazi neza ko afite ibyangombwa ntubwo nicyo kibazo ubwo umuntu akibaza ngo ntabwo cyaba ikibazo ahubwo ujya kuyitwara kuko washaka n'umushoferi wese si ugutwara si kujya n'umushoferi kubera ko ikinyabiziga kiva kikagera kiguba kigomba kuba gifite umuyobozi w'ikinyabiziga nyine kandi umuyobozi w'ikinyabiziga ni shoferi niwe ugomba kuyitwara kandi muri iyi minsi reka nkubwize ukuri nk'umuntu nyine uzi kwifunga cyangwa se umuntu w'umusirimu ntago wajya kubona ukabona umukobwa mwiza nk'uriya atwaye mu modoka aho ntawe ashaka gufunga kaga nyine agafoto afata agafoto ibyo by'abanyafurika imodoka nyine agize ute ayitwaje gutwara umusinzi umva karenze kandi imodoka yungu itwara abaze neza ko wayitura hehe mu mukingo rero ubwo rero nawe abagomba kuyivimviramo akavuga ati niba mfata bakanyandikira n'ubundi amafaranga ngenda yatanga ariko imodoka yanjye ngira ute nyitwaje ese wenda nka misi w'igihugu misi w'igihugu urumva ni umuntu ukomeye benshi bamufatiraho icyitegererezo kuba ushobora gufata
wenda initiative cyangwa ukagira uruhare mu gikorwa kitiyubashye kujya mu muhanda ugatwara wasinze nanaruhushye ufite rwo gutwara icyo kinyabiziga ni ikibazo cyane kuba abana b'abakobwa bafite indangagaciro biri no mu bintu bagenderaho kugira ngo baba banyaminga bibihugu cyangwa se nyaminga w'igihugu bira biba byaragenze gute rero kuba bagira gute kubashobora kujya mu muhanda gatwara na perima afite kandi nabwo yanasinze abizi neza ko ari amategeko yego ari kuvayoretinga bizi neza ko ashobora gufatwa agafungwa cyangwa umuntu ajya gukora icyabizi neza ko bishobora kuza kuba ingaro amisi y'igihugu cyadashobora kubitekereza mbere ibyo bintu nabikora cyane kata n'inshuro ya mbere yarabikoze bwa mbere yarafashwe arihangarirwa yego cyari inshuro ya kabiri icyo mbitekerezaho ibyo bintu uzarebe burya abantu bose muri iyi minsi cyangwa se umuntu wese ugerageje kubona amafaranga biragoye kuba uzasanga agiye gufata umwanya yo kugira ngo ahite ajya kwiga abone rwa rushye rwo gutwara ikinyabiziga ahubwo abenshi usigaye usanga ajya kurukura cyangwa se ajya kugira ngo aruhabwe imodoka yaramaze kuyigura ubwo bimeze nka ya sisiteme ya kera y'umuntu aze kuvuga wigeze ushaka kugura telefone n'usa ya smartphone abanza kugura chaji ya avuga ati reka mbanze ngure chaji iyi chaji izakurura iki izakurura telefone kandi niko byagenze yaguze chaji avuga ati reka mbe ndeba chaji tujye kubona tubona na telefone izanye ati dore ya chaji izacaginga telefone ubwo rero nawe abazi neza yuko agomba kuzabona imodoka akazabona perime nyuma handa agenda mu muhanda avuga ati niba na perime mfite ibihumbi 50 ndabifite he ku mufuka kashe bamfata mbyishyura nkikomereza bo niko bibara kandi nk'umukobwa nkuriya nago yabara mu inoti ya 50 ariko hari kandi none ubaze ikindi kintu none nibajije kuba uriya mukobwa arahaye imodoka mu mwaka w'2022 yego uyu munsi turi mu mwaka w'2024 ushyira umwaka w'2025 iyo modoka yagendaga hehe cyangwa se yacaga hehe guhera icyo gihe cyose no wibuka ko burya no mu mihanda ino mihanda tugendamo burya habamo n'abafana tutitaye ku wenda ubuyobozi wenda bwa traffic police wenda ishami wenda ryo mu muhanda harimo nk'umuntu ushobora kuba utarabona muheto yageze gutya akabona muheto ngiye nigeze kubona umupolisi umunsi umwe ahagarika umuntu just kugira ngo amusuhuze yego umunsi arashaka kuvuga ariko icyo gihe twari turi kumwe mu modoka tugenda ariko umupolisi aravuga ati barambwiye ati imodoka ni yarunaka iyo ngombwa kayihagarika arambwiye ati nashaka kugusuhuza ndagufana ndamubwira ati urakoze muntu wanjye arikomereza kandi uwo mustari nta byangombwa agira we ko tutaramenya amakuru ko bamucakiye no kubera iki oya we niwakundi kwa kundi nyirabazi neza ko nabonye hari amashusho agiye akwirakwizwa kuri social media mbona ngo igihano cyo gutwara na perimi ufite ni 50 nibyo cyabana no arabyibeshya nibyo tugiye mu bijyanye n'ibihano cyangwa se tugiye mu bijyanye n'ibyaha cyangwa se n'ibihano cyangwa se n'amande yabyo tugiye kubara amafaranga twabara yuko utwaye wasinze bihanwa n'igihe kingana no gufunga iminsi 5 ndetse n'ibihumbi 150 by'amafaranga y'u Rwanda yego kugonga umukindo cyangwa se kwangiza ibikorwa remezo twabonye ko yamaze yagonze umukino ndetse agonga n'ipoto sinzi amafaranga bari ariko naryo rifite amafaranga yaryo rifite agaciro karyo nabonye ari hagati ya miliyoni ngo niba ari miliyoni umukindo we ni hagati ya miliyoni na miliyoni 500 umukindo wonyine yego kuko urabize umukindo bafata igihe bagimo kugira ute barimo kutera ibijyanye no kuba perimetre twavuze ni 50 ibijyanye no kuba yaracitse inzego z'umutekano n'ibihumbi 150 ubwo ngo amafaranga ugiye kuyateranya yose hamwe ushaka gusanga kaba kaba ucika inzego ahubwo ni cyo kintu nyaka kari kuzira kuri ino nshuro ariko muri ibyo byaha byose ni ibintu byagahanywe bigahanwa n'amafaranga ariko ibyo kwirukanka cyane kari kubishinjwa icyo cyacyo yaje kuvuga ko atarishe umuntu yego ubwo rero bisa nkaho icyo cyabwo ari kuburanaho ibindi ndumva bisa nkaho ntambaraga nini bifite ahubwo wenda wenda urubanza bazarusoma ku itariki 6 z'ukwezi kwa 11 n'ejo bundi wenda nk'uko nawe wabibonye urabona ending biri bugende nka gute kugira ngo tujye kubifata kubya muheto uko bimeze ko byahabye ntabwo bikomeye cyane kandi cyagaragaye ko icyo biriya bihano bamusabiye cyangwa se uriya mwaka umwe n'amezi 8 bamusabiye nkeka ko bazabisubika mu mboni yanjye kuko bizasubikwa ahubwo
hakabaho kongera kujyute kumuhana cyangwa se wenda kumugira inama bwa kabiri kubera ko nuko shujo ya mbere bamugira inama bamubwira ati ibintu ukora naga nibyo cyangwa se kubushaka gutwara ikinyabiziga udafite ibyangombwa n'uzabyongera kwako bino n'insubira cyangwa ko kubwambye nabwo yagonzizwe yego yego ese uramwana w'umukobwa wenda bamwe bari kuvuga ko ashaka kwaragize ibibazo byihungabana cyane ko nimba ufashe bwa mbere bakaguhana bakagukebura nibite birangira ibyo bintu ukabikomeza sanga bitumye ubura nakazi wakoraga ko gukora mu Mbuto Foundation nabwo bivuze ko babonye ko ibyo bintu tari kubireka ubwo kiracyozo cyihungabana ubwo wenda we nkuko bibona nabona byo bya birimo cyangwa nuko bishobora kuba nkuko bya bakundi umuntu wariwe wese nago navuga ngo ni kibazo cyihungabana kubera ko na bipimo cyangwa se nabimenyetso bigaragara cyangwa se byagaragajwe n'abahanga yuko koko iyo depression yifite cyangwa se iryo hungabana nkuko bivuze ariko icyo mpamya neza cyo nuko muheto ku myaka cyangwa se igihawe rirakamba koko ni ya myaka n'undi umukobwa wo kugira ngo yisohokane yigurira ikanzu nziza yigurira imodoka niyo myaka nawe ubwo yarageze mu kanira amazi kurangiza secondaire yageze mu myaka yo kuryoha ubwo karukaje niba ari kuryoherwa nibyo yakore cyangwa se nikamba yahawe nkeka ko biri buki biri muri biri mu burenganzira bwe kuba yakwishima neze kwishima hari kwishima ni byiza ariko kwishima ukarenza urugero ubwo nicyo cyaha soro niba sigaye yishimira mu kugishimira mu bintu bishako bigize icyaha ibyo ntago ari byiza rwose nawo bwa azikubita cyangwa se yazarebe ke neza cyangwa se agirwa inama cyangwa se abashinzwe wenda kumuganiza cyangwa se abari muri management yengeka ko hari bado wenda abashinzwe wenda ibyaye na management bazamuganirize niba ari niyo perime uyu munsi gukora perime mu Rwanda ni ibintu bitavuga ko bikigoye cyane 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 ko muri message na system yo gukorera perime ya automatique kandi nyaka kera modoka nayo automatique yego yagenda mu gukora nago byarenga nibura n'ukwezi kumwe yaba yibonye kandi ibyo bya nago yazongera guhura nabyo hana rero ku rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro hari hari n'umuntu bita fata ku mavuta fata ku mavuta warugiye kuburana ariko agatavuga ati ngarabanza ashyiremo akantu k'ikote nago yabura nadashyizemo agakote ku bijyanye no kuba yari gushyiramo akantu k'ikote nanjye nabyumvishe gutyo mu matwi yanjye ariko nyeka k'ikote n'ubundi nakongeraho kuburana kwe icyabayeho nuko ufata ku mavuta urabona ko yaratuje cyane ufata ku mavuta wenda situation yarimo kano kanya nago wavuga ko atari yenda ari muri situation no kanya itarize kwa ko niba atari mu maboko ye niba kano kanya ari kugendera ku mategeko ya polisi y'Urwanda cyangwa se nda atari mu bwisanzure reka mbivuge gutyo urabona ko hari ukuntu nyine yahindutsemo wabonaga ko amagambo afite ni makeya wabonaga ko ubwe yagerageje nayo kwitekerezaho kandi atuje wamwungane mu mategeko ubwo bahagararaga imbere y'uwo wari ukuriye icyumba cyiburanisha yabanje kuvuga yuko ataza kuburana bitewe n'uko dosiye ye atagerageje kwibona cyangwa se kunyuzamo amaso ngo arebe ibyaha aregwa bitewe n'uko ngo ibyaha byakomeje kugenda bihindagurika ntuzatungurwe no kugira ngo kuwa kabiri uzumve wenda hari n'icyaha ndakiyongereyemo cyangwa se n'icyakuwemo nk'uko byavugiye mu rukiko ati ibyaha twabonye biri kujya bihindagurika ati n'uyu munsi ntabwo tuzi neza ibyaha turi kurebwa niyo mpamvu tudafite ubushobozi bwo kuba twahagarara hano imbere y'urukiko ngo tugire ute tuburane ato turasaba kugira ngo muduhe akanya tubanze dusuzume dosiye iri mu bugenza cyaha turebe ibyo turego gutuze kuburana tuzi ibyo tugomba kugira ute kuburana yego fata ku mvuta kano kanya we yasubikiwe ntabwo yaboranye yego ariko hari inkuru nigeze kubona disclaimer akora ni kuri Instagram aho yavugaga ko umuntu bita fata ku mavuta yarezwe na DBN nibyo nago nabishingiraho cyane kubera yuko DBN ajya gutanga icyo kirego nago twe turi kumwe ikindi hari n'amandi makuru yagiye atangazwa avuga yuko ashobora kuba ari na Medi wenda nawe ashobora kuba aratanze ikirego nabyo ntabwo twabishingiraho ahubwo nyeka ko mu gihe cy'iburana cyangwa se mu gihe azaba ari kuburana urubanza rubaye rushyizwe mu cyo cyangwa se rwemeye kugira ngo nirushyirwe mu mihezo nibwo dushaka kuzumva wenda abashobora kuba wenda baratanze iki ikirego nyeka ko ibyo byose bizakemukira mu kuburana hari wano tuzagenda tumenyera bamwe muri bo bagiye batanga n'ibirego fata ku mavuta baramupimye basanga afite urumogi rungana ubwo ni mu mubiri we rungana na 298 kicyaha biri buze kuza koroha ko ari buze kuba kuri umugi arunyweraga mu Rwanda cyane kuri umugi rutemewe mu Rwanda ari vuga ko yarunyweraga Uganda cyane ahandi hose bemeze gute nazavuga ko yaruvanye hanze cyangwa ntibiri buze kuza koroha
kucyaha kijyanye n'urumogi kano kanya shinzwa cyangwa se cannabis ni harya ni cannabis cannabis Rwanda Forensic Laboratory yabashije kumupima ni ibipimo by'abahanga yagaragaje kera kigero kiri hejuru cyangwa se kibyo anywa nyeka ko icyo cyaha gifite amategeko agihana icya kabiri kuba ashobora kuba yararunywere mu Rwanda cyangwa se kuba yararunywere hanze y'igihugu naho nyeka ko muwenda mukuburana cyangwa se mwiburana ashaka kuzerekana wenda igihe yarunywereye cyangwa se ashaka kuzerekana igihugu yarunywereyemo n'umwaka wari we icyo gihe nyeka ko iyo bagiye kubipima cyangwa se bagiye kubisuzuma ugomba kuzana passport ya bakara niho ko waragiye na Namibia cyangwa se niba waragiye muri California cyangwa se niba wagiye muri Jamaica nabonye nimugora umuntu witanyarwa Innocent akore ikiganiro aho yavuga ati bamwe badushinjaga ibintu ibintu byatangiye kubagaruka wenda bikomojeho bwa mbere kuna nimugoroba yakoze ikiganiro no kibivugaho kora no kwishima hejuru y'umuntu bimeze gute so kwishima hejuru y'umuntu kubera ko urabizi ko byigeze bivuga yuko yago nawe ari umwe mu bantu bashaka kubakoresha urumogi ariko nta bimenyetso bigaragara byari bihari ni ibintu byavugagwa n'abantu batandukanye kuri imbuga ariko ubona ko ari ibintu byo gusebanya cyangwa se ari iki niba rukoresha ntago Rwanda Forensic Laboratory yamufimye cyangwa se ngo batwereke ibimenyetso yuko koko ari byo urumva rero zira dissing zabayeho hagati y'abari abantu ko ari babiri ni ibibazo byabo ku giti cyabo ahubwo bibaye impamvu yo kugira ngo ahubwo nawe apimwe cyangwa se bigaragare nuko yabaye nawe hari icyaha yakoze cyangwa se nuko nawe hari ikosa yaba yakoze kugira ngo byose bitumwe rero kano kanya nago navuga ngo ibyo yamushinjaga cyangwa se ibyo yamwifurizaga ko wenda bya wenda ngo ari ubikora ngo uyu munsi ngo ni ubikora ni ibintu nyine bya DSN cyangwa se n'amatiko ari muri showbiz nyarwanda ku bantu bari bubaranire fata ku mafoto babonye bimeze gute nabonye ari sharp cyane nabonye sharp cyane kandi ari umuntu ubona ko adategwa mu byo avuga cyangwa se adategwa no mu bijyanye n'amategeko ubona ko ashaka kuzitwara neza cyangwa se ashaka kuza mu buranire neza wenda tukabona wenda nicyo cya wenda banagisuye cyangwa se wenda nasubiki wenda n'urubanza birashoboka byose nawe yari buze gutaha mu mboni yanjye nago ndumwavuga cyangwa se nago nkuriye wenda nago ndu wenda ari ku bintu bireba ukabihereza nk'amahirwe runaka akavuga ati wenda turabiha nk'amahirwe 50 cyangwa 100 cyangwa ni 10 sinzi nago nabishyira ku kigero wenda kijana ku ijanisha cyangwa se bivuga ngo ariko bitewe n'uko waburanye kuko mu rukiko hakoramo ibimenyetso azanye ibimenyetso bigaragara yuko yigeza kurukoresha ariko amazi igihe atakirukoresha birumvikana ko abantu benshi bagiye barekurwa bitewe n'uko bagiye baburana bakagaragaza ko yigeze kurukoresha ariko amazi igihe atakirukoresha yego yuzanye ibimenyetso bigaragara cyangwa se by'abahanga cyangwa se bivuye ahantu hizewe nyeka ko icyaha wagihanaguraho cyangwa se ukabasubikirwa n'iki n'igihano wenda dusigning out nabonye undi munyamakuru ufite cyane bita sawa sawa bamwita Kiroso yego nawe yaje mu bantu bagombaga kuburana hano ku rukiko bibanze rwa Kicukiro ngira ngo wabibonye kandi n'amakuru amwe namwe ubiziho cyane ko n'umunyamakuru mugenzi wacu tujye tumuvugaho dende dusigning out uriya muhungu cyangwa se uriya mujama mugenzi wacu si rimwe cyangwa se si kabiri yagiye yihanangirizwa cyangwa se yagiye yabwirwa yuko ibyo ari gukora bitari byo ndibuka ko mu itangazo spokesperson cyangwa se uhagariye umuvugizi wari yigeze kubikomuza agaruka ku macana amwe namwe atari mu murongo cyangwa se akora ibintu binyuranyije n'amategeko aho cano ye nashaka kumensioninga hano ku gitangazamakuru yakoraga ibijyanye no kuba wenda bamamaza ibintu by'imiti y'abapfumu cyangwa se biriya bintu by'abaganga ngo bagakondo ubona ko ari ibintu bishamikiye wenda kugira ngo barye abana amafaranga yego kandi koko hari abantu bagiye batanga ibirego bitandukanye bavuga yuko bagiye babaha amafaranga sometimes ugasanga ibintu byo bababwiraga bagomba gukora ntibabiyenda ntibabigize wabonye ko uwitwa Manu Imana abetaye muri yombi si rimwe si kabiri bagenewe mwihanangira nawe yakoraga bimwe nk'ibyo bakoraga kubona iki gikapu gutya ngo ugashyiramo ibintu 5000 bagakatinga bakongera bakazana ngo amafaranga ngo araje urumva ko ni ibintu bigamije by'ubutubuzi cyangwa se ibintu bigamije kurya ikintu cy'undi nyine utakiruhiye urumva ko nabyo ni ibintu bigize cyaha rero biriya bintu bikomeje hari benshi nyine babyishoramo kandi ugasanga babihuriyemo n'ibibazo so rero deke inzego z'umutekano zivugwa zibito cyangwa se zikumira ibyo byaha bikorwa kuri internet ubwo nawe yazize kuba yarakoze iyo nkuru cyangwa azize kurya n'ibyo byaha nyine n'ubundi yumva ko ntago ari cyaha aba ari cyaha kiri nsubira cyaha ni kintu abakoze inshuro irenze imwe eh yego
turagushimiye cyane ari kintu ufite warenzaho do signing out nacyo narenzaho ubwo reka dushimire urwego rw'ubugenza cyadushimire na police kubwa kazi katoroshye bakomeje kujya bakora ndeze tubabwira ngo ibi byaha bagerageza no kugira ngo bajye babikumira cyane cyane ko natwe icyo nabwira abandi banyamakuru wenda bagenzi banje nuko twajya kuturinda bino byaha tukwe dukora tuzi neza ko wenda turimo kugira ute turimo kubona inyungu.